ni umugore dutangiranye ariko avuga ati mwana wanjye Yvette, ayo mayira uri kujyamo ni mabi, garuka batakugirira nabi. Gusa uyu mugore kubera yuko yapfuye, umwana we ntabwo ari kumwumva, ahubwo umwana we ari gukomeza akicururiza amazi, akavuga ati yemwe ntabwo muragura amazi. Uyu mugore agakomeza akavuga ati mwana wanjye Yvette, nje kuba nagutabara, subira inyuma, aya mayira uri kujyamo ni mabi. Akagerageza buryo ki bwose yakitambika uyu mwana, gusa uyu mwana ntabwo ari kumubona. Nyagasani, uyu ni umuzimu wa mama w'uyu mwana, ariko uyu mwana ntabwo afite ubushobozi bwo kuba yamubona. Ku rundi ruhande barakwereka hari umuntu uhari ndetse akaba yipfutse agatambaro mu maso. Uyu muntu bisa nkaho atari impamvu nziza ishobora kuba yatumye yicara ahangaha, nako ari ahangaha ari kurunguruka. Ukurikire filime witonze, uyu nguyu barakwereka nuko nguku yakomeje ararunguruka. Ku rundi ruhande mama ari kuvuga ati mwana wanjye irukanke cyane kuko ahantu ibintu bigeze noneho gusubira inyuma ntabwo bikunze. Gusa uyu mwana nta kintu ari kumva, ahubwo ari kwivugira ati nimugura amazi. Uyu mugore aravuga ati Nyagasani, ubu nkora iki kugira ngo mbashe kuba natabara ubuzima bw'umwana wanjye? Muri ako kanya barakwereka wa musore nuko nguko yavuyeyo, arangije ahita apfuka uyu mwana amazuru, ndetse mu ntoki ze harimo feneriga. Umwana ahita asinzira. Umusore nuko nguko yahise amwikorera, umubyeyi asigara ahangaha ari kuvuga ati Nyagasani mana yanjye, ni ikindi buze gukora kugira ngo mbashe kuba natabariza umwana wanjye? Dore abantu bose bisa nkaho batari kumbona, bisa nkaho ntari kugaragara, ni ikindi buze gukora? Burakwereka wa musore nuko nguko yirukankanye uyu mwana amunyuza mu mashamba, agenda asatira ahantu tutazi. Ahantu uyu musore ari kumwirukankana sinzi niba hari umuntu byibuze wapfa kuhanyura gase kuba yatabara uyu mwana. Umusore nuko nguko yarakomeje aragenda. Nyagasani, gusa ahantu ari kwerekera, hari kwerekera ahantu ku kizu kitagira abantu, gishaje, kiraho mu mashamba. Umusore nuko nguko yafashe umwana arangije aramutwara. Ku rundi ruhande hari umwana mutoya w'umuhungu uri kwigendera. Uyu munsi ni kuri bonane, umwana ari kwigendera. Nawe urabizi yuko abana baba bari kwigendera nyine, bari kwibungabungira mu buzima busanzwe, bari aho ngaho. Gusa uyu mugore nawe akomeza yijujuta avuga ati umwana wanjye ubuzima bwe buri mu bibazo, ni ikindi buze gukora? Ese ni ikindi akora kugira ngo umwana wanjye? Uyu nguyu arangije aravuga ati sister wanjye, ati murumuna wanjye yambereye umwana mubi. Ubwo uyu mwana ageze ahangaha arangije aravuga ati niko we wa muntu udasanzwe we, urimo urakora iki ahangaha wijujuta? Maze uyu mugore aravuga ati wa mwana we uratangaje cyane, uri kumbona? Maze uyu mwana aravuga ati ni gute ntakubona? Ati nge ndi kukubona, ati kandi ndi kubona utameze neza. Ati n'ikimenyimenyi wambaye ikanzu y'umweru, ufite ibisuko by'umutuku, none ikindi wari uri kuvuga ngo wabuze icyo ukora kugira ngo ubashe kuba watabara umwana wawe. Maze uyu mugore aravuga ati nibyo koko wa mwana we, nagerageje kuba namuburira ariko ndi kugerageza kuvuga ntihagire umuntu ubasha kunyumva. Ati mu by'amahirwe cyakoze wowe uranyumvise, umwana wanjye sahizi baramushimuse, gusa byose bitewe na murumuna wanjye wamusigaranye akaba yari kumuha amazi ngo acuruze. Maze uyu mwana aravuga ati hagati aho none uragira ngo mbashe kuba nakora iki? Maze uyu mugore niko kumubwira ati mwana wa mama, shaka ukuntu wamfasha kugira ngo tujyane, maze mbashe kuba nakwereka ahantu umwana wanjye bamujanye, maze nurangiza ushake uburyo wantabariza, ubwira abantu bakuru baze kuba badufasha kumutabara. Maze uyu mwana aravuga ati wa mugore we, ibyo uri kuvuga ntabwo mbyitayeho, ntabwo nkwitayeho, mbese muri make mfite ahantu nigiriye kandi mfite urugendo rurerure cyane, mfite gahunda. Ukurikire uyu mugore aravuga ati mbabarira n'ukuri kw'Imana wa mwana we, tujyane maze mbashe kuba nakwereka, ubashe kuba wamfasha. Ati kuko buriya umuntu yagize neza ayisange ahantu agiye. Ukurikire umwana ntibwatinze yaje kumukundira, aramubwira ati ngaho rero tugende, ariko wibuke yuko gahunda zanjye ziri gupfa, ninsanga ari kure ndahita nisubirirayo. Maze uyu mugore aravuga ati wa mwana we,
ati buriya kure ni mu nda, ntabwo ari kure cyane, ni hariya hirya. Ati ni ukuri kw'Imana, ihangane umfashe kandi ubikoreye ubikunze, sibyo wa mwana we, kubera yuko nawe uzahura n'undi muntu abashe kuba yagutabara. Ntibwatinze uyu mubyeyi yakomeje kumujyana. Wibuka uyu mubyeyi wari warapfuye, ariko yaje kubona yuko umwana we atabayeho mu buzima bwiza, yigira inama yo kujya amugendaho, yigira inama yo kujya amugenderera akamufasha mu nzira zose anyuzemo. Ubwo uyu mugore yaramuzanye aravuga ati dore amazi yari ari gucuruza n'aya ngaya, uri kumva wa mwana we, aya niyo mazi yari ari gucuruza, kugira ngo wemere yuko ibintu ndi kukubwira ari ukuri. Uyu mwana yitegereza aya mazi aravuga ati si none uragira ngo mbashe kuba nabikora hiki? Maze uyu mugore aravuga ati rero nkuko nabikubwiye ntabwo ndi kukubesha, ntabwo ari kure cyane, tugiye kuba twahagera. Uyu mwana aravuga ati ariko njyewe ndabona nagiye igihe kirekire. Uyu mugore aravuga ati ngaho basi ihangane. Uyu mwana aravuga ati ngende kumva nakisubirirayo ku rundi ruhande, kubera yuko ntabwo nzi n'ahantu unjyanye, dore yuko ndi kubona yuko uri n'umuntu udasanzwe nyagasani. Uyu mugore aravuga ati mbasha kunyihanganira, tugiye kugerayo. Bwahangaha barakwereka, barakomeje baragenda, barakomeje barerekera ahangaha bari guca ni mu mashamba, ni ahantu hadatuye abantu. Niho wa musore twabonye w'umugizi wa nabi yabashije kuba yajyana wa mwana Yvette. Gusa sinzi niba turasanga uriya mwana Yvette akiri muzima. Ese aba bantu baraza kuba batabara? Ukurikire filime witonze, ndetse niba utarakanda subscribe turagusabye kugira ngo ukande subscribe, like, share ndetse na comment. Niba ubona video yacu yakuryoheye, ntugende udakoze ibyo bintu uko ari bibiri. Ubwo ntibwatinze barakwereka abangaba bageze ahantu uyu mwana yari aherereye muri cya kizu twabonye bamwinjijemo. Ku rundi ruhande Yvette wacu arasinziriye, wa musore nawe aramurindiriye, bisa nkaho hari abantu ategereje. Ntibwatinze uyu mugore mama Yvette nuko nguko yageze ahangaha. Ukurikire ari kumwe na wa mwana mutoya tutazi, gusa bahuye. Ageze hano aramubwira ati dore umwana wanjye ahantu aryamye ni ahangaha. Ati gusa byari bigoye kugira ngo ube wabyizera utari wabona bibona amaso ku maso, atari ko ndakwinginze kugira ngo ubashe kuba wakora ikintu cya nyacyo, maze ubashe kuba wantabariza umwana wanjye yongere aba umuntu, asubire kuba umuntu muzima, yongere agire uburenganzira. Ubwo uyu mugore akimara kumwereka yahise yerekera, baragenda bombi. Hano hari umusore ugikomeje kurindira uyu mwana, ndetse ntabwo tuzi n'ikintu agamije kuri uyu mwana. Gusa uyu mwana mama we akimara gupfa, mwene nyina wa mama we ariwe twakwita nka mama wabo, yahise yigira inama yo kumukoresha bizinesi yo kujya amucururisha amazi, yarangiza amafaranga yakoreye akayamuverisa. Ubwo rero mama ibi ngibi nibyo yarebaga, umujinya ukamurya ukamwica, rero akigira inama yo kuba yamutabara. Ubwo ngubwo nuko nguko basohotse muri iki kizu. Uyu mwana ageze hano aravuga ati none si mada, urabona ari iki gikwiye gukorwa kugira ngo umbashe kuba natabara uriya mwana, kubona yuko uriya musore andusha imbaraga. Maze uyu mugore niko kumubwira ati shaka umuntu mukuru, shaka umuntu w'umugabo, maze umuzane ahangaha abashe kuba yadufasha kumutabara. Ku rundi ruhande barakwereka hari umugabo wigiriye gututira imishingiriro, nako uvuyeyo. Uyu mugabo uri kubona ko yananiwe cyane kandi anarashonje, afite umupanga we. Uyu mugabo nuko nguko yari kwigendera mu nzira. Gusa uko ari kugenda ahangaha, umwana yaje kumubwira ati wa mugabo we, uraho neza? Ubu ngubu aka kanya umutima wanjye ntabwo utekanye, ndi kugusaba ubufasha bw'umwana mutoya cyane washimuswe. Uri ahantu hateye ubwoba, ndetse mu kizu kitagira abantu. Ubwo rero urabona nanjye ndi umwana, kandi ubufasha ngusabye ni ukuri ubashe kuba wabuma. Maze uyu mugabo aravuga ati wacyana we, urabona yuko mu bintu mfite aka kanya nta bufasha mfite, ahubwo mfite umuhoro gusa. Ubwo rero nta kintu mfite kuba nagufasha rwose.
ubwo rero wa mwana we genda ushaka abandi bagufasha. Uyu mwana akomeza kumutakambira amubwira ati ni ukuri ko Imana wamfasha, gira neza uzayisanga iyo ugiye. Urumva wa muntu we uri kureba iyi filime, nugira neza uzayisanga iyo ugiye. Uyu mugabo aravuga ati wacyana we ntabwo nzi iyo uturutse, ubwo rero ntugire ikintu mbwira. Uyu mwana aravuga ati biragoye ndabikora nte. Arangije aza kubibwira uyu mugore, aramubwira ati urabona yuko ibintu byose byagoranye, umuntu mbibwiye bwa mbere arabyanze. Uriya mugabo kandi urabona yuko ariwe ufite imbaraga ndetse n'ikimenyimenyi, afite n'umuhoro wabasha kudufasha kuba twagwanya uriya mugizi wa nabi. Maze uyu mugore aravuga ati wa mwana we ntugacike intege buriya mu kintu cyose ukora, nkuko natangiye nkubwira nanjye wabonye yuko nacitse intege kandi warushijeho kubyumva, ubwo rero genda ukomeze umubwire. Maze uyu mwana aravuga ati wa mubyeyi we umbabarire cyane, ibintu uri kunsaba biragoye. Ati ni ukuri urabona yuko namuhenzahenze kandi bishoboka ariko yabyanze. Ubwo uyu mugore aramubwira ati wa mwana we nta hantu urageza, komeza ugende umuhendahende araza kubyemera. Uriya nawe namubonye ntabwo agira umutima mubi. Wa mwana we uriya mugabo afite umutima mwiza nk'uwo wawe. Kurikira uyu mwana niko kongera kwirukanka kugira ngo arebe niba yabasha kujya guhendahenda uyu mugabo. Uyu mwana niko gukomeza kumwiruka inyuma avuga ati umva mugabo, ni ukuri kw'Imana ndagusabye ibi bintu binkorere, sibyo ndakwinginze, wenda bikorere nk'uri gukorera Imana, mfasha ubasha kuba twatabara ubuzima bw'uriya mwana mutoya. Ni ukuri kw'Imana buri mukangaratete, ndakwinginze wa mugabo we, uri umugabo uri umubyeyi warabyaye. Maze uyu mugabo akavuga ati mbese ubundi iki cyana ibintu kimbwira ni ibiki? Uyu mugabo aravuga ati umva rero wa mwana we, njye urabona niviriye mu kazi kandi ndashonje nkeneye kurya. Maze uyu mwana aramubwira ati igihe icyo ari cyo cyose warya, atari ko umwana uri hariya ubuzima bwe burahangayitse. Uyu mugabo niko kumubwira ati mbese ubundi uwo mwana ni uwuhe? uyu mwana aramubwira ati tugende mbashe kuba nakwereka ahantu aryamye. Uyu mwana yahuye n'ibibazo bikomeye cyane, ubwo barakwereka kuri ya mazi uyu mwana yari ari gucuruza. abo ngabo naho barahanyuze. Uyu mwana atangira kumwereka ati reba ni umwana wari uri kwicururiza amazi, umwana mutoya witwa Yvette ukunda kuba muri iyi karitsiye, ndakeka nawe umubona, ufite nyina uherutse kwitaba Imana. ubwo rero mama we mwene nyina wa mama we wasigaye yise yigira inama yo kuba yamukoresha agatuna mbwenu ndetse no kuba yamufasha kumugirira nabi. ubwo rero tugende tube twamutabara. uyu mugabo niko kumva ibintu uyu mwana ari kumubwira yumva biteye agahinda, arangije aramwemerera kugira ngo bagende bajye kumutabara. ubwo na mama w'uyu mukobwa Yvette aracyari ahangaha. abo ngaba uyu nguyu aza mukurubana. uyu mugabo arimo avuga ati mbese ubundi aha hantu uri kunzana ko mbona hadasanzwe wa mwana we, ko wagira ngo ni umutego. uyu mwana ariko ari kumubwira ati tugende, ntabwo ari kure, tugende rwose, ntabwo ari kure, tugiye kuhagera. uyu mugabo akabona yuko biri kumutangaza cyane, ukabona yuko biri kumutangaza ndetse ahantu bari kumwinjiza hateye ubwoba, ugahita umenya yuko uriya mwana nawe ahantu ari atameze neza, adafite umutekano uhagije. ubwo uyu mwana niko kumwinjiza muri kino kizu. uyu mugabo nawe akagenda yiteguye kuba yakica umuntu. urabona uburyo afashemo intwaro ye icyambiya. ubwo ni uku nguku bageze ahangaha. uyu mwana aramwereka ati dore wa mugabo we, ibyo nakubwiraga ni ibi ngibi. umugabo yahise atangira gupanga uburyo yaza kubohoza uyu mwana, atangira kuza kurira amadirisha kugira ngo atabare. ese uyu mugabo aratabara? gake gake ukurikire filime witonze. uyu mugabo ni uku nguku yaje ahita afata uyu mugizi wa nabi maze aramuniga. bivuze ngo ahangaha aratabara kuko uyu mugabo yari atunguye uyu mugizi wa nabi. umugizi wa nabi ni uko baje kuba bamwica, baje kuba bamuheza umwuka. arangije aza kureba umwana niba akimeze neza. ibi byose ni mama uri kubitera wapfuye. ukurikire uyu mugabo ni uku nguku yaje guterura Yvette, arangije aramufata kugira ngo abashe kuba yamujyana. barakwerekana wa mwana nawe wari wivanze inyuma y'ibi byose, yaje kuba yafata inkweto kugira ngo bagende barebe nibo batabara uyu mwana. mama w'uyu mwana nawe yari ari kubireba. ubwo nawe arangije ahita agenda. icyambere yari agikoze cyo kuba yatabariza nde Yvette
ukurikire umugizi wa nabi nuko nguko bamusize aryamye ahangaha. Ukurikire filime witonze uraza kubona isomo, ndetse ndakumenyesha yuko muri uyu mwaka tugiye kuzabana ndetse tukabana mu dusobanuye twiza, tukabana mu dukuru twiza kandi dushimishije. Reka batugarure ku rundi ruhande. Hari umukuru uri kuvuga ati iyi mbwakazi ngo ni Ivete iraza kumbwira impamvu yatinze itaraza kumvereza amafaranga yose yakoreye. Iraza kumbwira impamvu yatinze iri gucuruza. Ese irambwira ko iyo mpamvu ari iyihe? Uyu mugore aravuga ati kandi amafaranga yose ari buze gukorera ntabwo ari ngombwa kugira ngo aze gutaha iki gihe, araza kumbona. Barakwereka Ivete nuko nguko bamutahanye, ni akana gatoya ndetse bagatahanye amazi yako ntayo gafite ndetse n'amafaranga. Kageze ahangaha uko bakagaherekeje, aka kana karababwira kati rero mu rugo ni hariya niho dutuye. Maze uyu mugabo aramubwira ati ngaho rero wa mwana we taha ugende, kandi Imana ize kubana nawe ikomeze kukurinda, sibyo ubuzima bwawe buri buze kumera neza. Uyu mwana arageje arikiriza, bari bamuherekeje bamugejeje mu rugo, gusa amazi yose ntayo afite kandi nta n'amafaranga yatahanye. Ukurikire filime witonze urebe akababaro k'uyu mwana, urebe agahinda. Nyagasani, uyu mwana uko yakageze mu rugo yari afite n'isoni ryo kugenda, ryo kuba yahinguka kuri mama wabo. Nta mafaranga afite, nta kintu na kimwe afite. Ubwo uyu mugore niko kugira ahangaha aramubwira ati niko wa mbwakazi we, ni ukubera iki watinze? Nyagasani, umva ibintu uyu mugore ari gutuka uyu mwana. Aramubwira ati wahoze hehe? Ati kwanza mbere yo kugira ikintu tuvugana banza umpereze amafaranga yose wacuruje. Uyu mwana akabasha guceceka kuko ntabwo afite kuvuga ibintu byamubayeho, kuko n'ubundi uwaririra niwe umutera ibi byose. Maze uyu mugore akamubwira ati wagakobwa we kuki utari kumbwira? Mbwira. Uyu mugore atangira gukubita uyu mwana, ntabwo azi ibintu byamubayeho. Nyagasani, uyu mwana akomeza kurira. Uyu mugore aravuga ati ni gute nkubaza ugaceceka? Mbereza amafaranga yanjye, mbereza amafaranga yose wacuruje. Urumva ibyo ndi kukubwira ugacecekamo? Ntabwo mbyitayeho. Icyo nkeneye aka kanya ni amafaranga, nicyo kintu nitayeho. Kuba wacuruje amazi amafaranga arihe? Uyu mugore agakomeza agakubita uyu mwana. Nyagasani, gusa nta nubwo azi ibintu byamubayeho. Ababyeyi nk'aba ngaba ni abantu babi. Gusa mwabana mwe, niba mugifite ba mama wanyu nimumubahe, kuko nibamara kugenda, nibamara gupfa, ubuzima muzabamo n'ubu ngubu ntabwo ari ubuzima bwiza. Nyagasani, uyu mugore akomeza atoteza uyu mwana. Mwabana mwe batoya mwongere mbagira inama, buriya nyina wundi ntabwo aba ari mama wawe. Ubwo rero niba ugifite mama wawe mwubahe, kuko nta muntu uzamukurutira. Ubwo uyu mwana agahinda yarimo n'aka ngaka, yagize ibyago byo kuba mama we yakitaba Imana akiri mutoya. Uyu mugore gusa ibyo ntabwo yabyitayeho, kandi wibuke uyu mugore avukana na mama w'uyu mwana. Uyu mugore agakomeza akavuga ati rero ndakubwiza ukuri Ivete, mpereza amafaranga kugira ngo tuze kuba twakumvikana neza. Gira vuba, ibyo kuba uri kurira aho ngaho nta kintu bimbwe kandi nta nubwo mbyitayo. Uyu mugore agakomeza agakubita uyu mwana kuri gukubita umuntu mukuru. Ntibwatinze aho ngaho barakwereka wa musore byamwanze mu nda ndetse na wa mwana bari kumwe. Uyu musore arangije aza, urabona yuko yagarutse ndetse agarukana n'uriya mubyeyi w'uyu mwana. Uyu mwana basanga ari kurira, uyu mugore ari kumukubita cyane. Nyagasani, maze uyu mugabo aravuga ati wa mugore we bite kuri guhondagura uyu mwana nk'uri kwica inzoka? Ukurikire. Maze uyu mugore aramubwira ati ibyo ngibyo birakureba. Ati uyu mwana ibyanjye n'uyu mwana ntabwo bikureba, kuko n'umwana wanjye ninjye umushinzwe. Urumva neza? Ubwo rero ibintu byo kunyivangira mu kazi muri business ntabwo bikureba. Maze uyu mugabo aravuga ati ariko nawe business zawe ntabwo wagakwiye kuzivanga mu uyu mwana, kuko ni umwana mutoya. Uyu mugore ariko kumubwira ati none wowe birakureba hiki? Uyu mwana uri kumugirira impuhwe, uramuzi cyangwa se mu kimwe waramubyaye? Maze uyu mugabo aravuga ati icyakubwira ibintu byose byabaye ku uyu mwana, ntabwo wakabaye uri kumukorera ibi bintu urimo kumukorera. Maze uyu mugore aravuga ati umva wa mugabo we,
twumvikane, ngusabye kugira ngo ugende uva aha ngaha, nurangiza ureke kwivanga mu bintu byanjye. Maze uyu mugabo aravuga ati umva rero wa mugore we, uyu mwana uzi ko ibintu uri kumukorera urimo kumuhohotera. Maze uyu mugore niko kumubwira ati ngewe uyu mwana mufiteho uburenganzira kuruta uko bumufiteho, uyu mwana ni umwana wanjye ntabwo ari uwawe. Maze uyu mugabo niko kumubwira ati wa mugore we, uyu mwana ntabwo yaba ari uwawe ngo umukorere ibi bintu, kuko ibintu umukorera birenze ukwemera. Uyu mugore aravuga ati none ibyo bikurebaho iki? Maze uyu mugabo aravuga ati mbese ubundi uyu mwana, uyu nguyu ni umwana wawe? Ukurikire, tuvugishije ukuri, uyu mwana yaba ari uwawe warangiza ukamukorera ibi bintu? Maze uyu mugore aravuga ati ariko ibyo ntabwo bikureba. Uyu mugabo aramubaza ati none se ni ukubera iki ukore uyu mwana ukamukorera ibintu nk'ibi ngibi? Uyu mugore niko kumusubiza umva rero wa mugabo we, ibyo ngibyo ntabwo bikureba, nahoze mbikubwira kare cyane kugira ngo ubashe kuba wava hano mu rugo, uze kumpa amahoro ya nyayo, uze kumpa amahoro yanjye, ureke kunyivangira mu bintu. Uyu mugore niko kumubwira ati genda, ati cyangwa mpamagara abashinzwe umutekano baze kuba bagufata. Maze uyu mugabo aramubwira ati njye ntabwo mfite ubwoba, ntabwo ntewe ubwoba nawe, kuko uyu mwana ni umwana mutoya, urumva neza. Uyu mugore akomeza kuja impaka ariko babwira ati mwebwe ntabwo bibareba, urumva neza, ati kuko uyu mwana ntabwo umugaburira. Uyu mugabo aramubwira ati uzi n'ikindi, uyu mwana namaze kubona yuko ntabwo ari uwawe, kuko ibintu uba umukoresha ntabwo ari byo wakorera umwana wawe kandi ukunda. Ubwo rero wakabaye wanamubaje n'ikintu cyamubayeho mbere yuko agera aha mu rugo. Barakwereka wa mubyeyi nuko nguko yaje afata urushi ahita akubita uyu mugore, amukubita urushi nyagasani. Maze uyu mugore arengera avuga ati uri kunkorera ibiki wa mugabo we? Uyu mugabo arengera avuga ati njye nta kintu uri kugukorera, ati njye ubonye ngukozeho, ukurikire. Maze uyu mugore aravuga ati none uru rushi nkubiswe rwaba ruvuye hehe? Kare mwebwe turi kumwe aha ngaha. Uyu mugabo aravuga ati ibyo nanjye ni ibintu bintunguye, ati ahubwo se ni icyo ubaye wigeze ubona nkwegira njyewe? Ati cyangwa wa mugore we mu buzima busanzwe uri n'umusazi ntabwo wumva. Uyu mugore barakwereka bamwongeye urundi rushi, uyu ni umuzimu wa mwene nyina urimo kumukubita. Uyu mugore arangije ariko ari kuvuga ati mwabana mwe ibintu muri kunkorera ni ibiki? Ati ni ukuri ndabingize nimumvira aha ngaha mugende. Uyu mugabo aravuga ati twebwe nta bintu turi kugukorera, ati ahubwo wasanga ari ubugome bwawe buri kukugaruka. Mwabantu mwe namwe, mwababyeyi mwe mufata abana b'abandi gutya, namwe mumenye ngo umunsi uzagera ababyeyi be baze babakome. Uyu mwana niko kuza aravuga ati rero wa mugore we, njye nkubwije ukuri ntakubeshe, mama w'uyu mwana ari aha ngaha kuko wahoze uvuga ngo uyu ni umwana wawe. Ntabwo ari umwana wawe, ahubwo mama w'uyu mwana ndi kumubona aha ngaha, ndetse niwe uri kugukorera ibi bintu, niwe uri kugukubita kubera uburakari afite bw'ibintu uba ukorera umwana we. Ati ahubwo njye inama nakugira, umwana we, uyu mwana tangira umufate neza kuko igihe kizagera mama w'uyu mwana azanakwica, urumva neza. Ati kuko sazi iri ni itangiriro, ibi ngibi nibyo ari kugukorera, ni umujinya wamufashe bitewe n'ibyo umukorera. Maze uyu mugore aravuga ati ubibona ute? Uyu mwana aravuga ati njye mfite ubushobozi ndetse n'ububasha bwo kuba narebana n'umuzimu, ariko ibyo ni ibintu ndi kukubwira wowe ukaba utabyizera. Maze uyu mugore aravuga ati ndavuze ngo mbare gatatu mwese mwavuye aha ngaha mwagiye, nimwe muri kunkorera ibi ngibi. Ubwo uyu musore aravuga ati wa mugore we, twebwe ibi ntabwo ari ibintu bibi turi kugukorera, ahubwo twaje kuba twatabara uyu mwana ndetse no kuba twakugira inama. Uyu mugabo aragira avuga ati mbese ubundi uyu mwana mupfana iki? Uyu mwana ni uwawe? Maze uyu mugore abona kumubwiza ukuri, aravuga ati uyu mwana rero ni uwa mukuru wanjye. Uyu mwana mama we yapfuye ari umwana mutoya, mbona kugira ngo abashe gukura ariko najya mukoresha ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo abone amafaranga abashe kumutunga. Maze uyu mugabo aravuga ati ibi ngibi ntabwo ari byo wagakwiye gukorera uyu mwana. Niba waremeye kumufasha ugomba kumufasha ku neza, utabashije kuba wamuha imihepfo nk'iyi ngiyi kuko urabona yuko ari umwana mutoya. Maze uyu mugabo aravuga ati urabona yuko
uyu mwana wawe ibintu bari bamukoreye ni ibintu bidasanzwe. Twamukuye mu menyo ya rubamba, twamukuye hagati y'amenyo ya shitani, kuko bari bamugejeje ahantu utazapfa kongera kumubona. Ese ibyo bintu byari bizagushimisha nk'umubyeyi ubwo wari uzahura na mama w'uyu mwana ukavuga ngo wamubariye iki koko? Maze uyu mwana aravuga ati, njye inama nakugira ni uko wamufata neza, kuko mama we umujinya we wamwishe, umujinya wamufashe. Ubwo rero yiyemeje gutangira kuza kuba yahorera uyu mwana. Urumva neza? Ukurikire. Maze uyu mugore aricara ababwira ati, okay, nta kibazo, ubu guhera sahizi, guhera aka kanya ngiye kuba nakisubiraho, ntabwo nzongera gukora ibintu nakoreraga uyu mwana. Uyu mugabo aravuga ati, rwose icyo nicyo kintu nagakwiye kumva urimo kuvuga, kuko indangagaciro z'umugore, indangagaciro z'umubyeyi ntabwo ari ibyo gukora uwo nguwo, gukora ibi ngibi wari uri gukora. Ati gusa ikinshimishije cyane mbere ya byose ni uko wemeye kwisubiraho ukaba ugiye kurera umwana wa mukuru wawe nk'uwawe. Uyu mugabo aramubwira ati, tekereza, mbese uyu nguyu ari umwana wawe bari gukorera ibi ngibi, ese ibyo bintu byagushimisha? Uyu mugabo aramubwira ati, wowe ugomba kubyitondera, ugomba kwitondera ibintu ukora. Uyu mwana ukamufata nk'uwawe, kuko nawe hari ahantu hazagera ukaba wabikorerwa. Kandi wibuke neza yuko buri wese ibintu akora mu isi ari byo azakorerwa. Uko rero wakangiriza ubuzima bw'uyu mwana, niko nawe wagira ahawe, niko nawe wagera ahantu ubwawe bakabwangiriza, cyangwa se mu kimwe bakangiriza ubw'umwana wawe. Ubwo rero twebwe turagiye, ni ukuri kw'Imana uyu mwana ntiwongere kumubabaza, ntiwongere kuba wamukorera ibintu bibi, kuko na hano tumukuye twabashe kumutabara. Uyu mwana abagizi ba nabi bamufashe, kandi byose byatewe nawe no kuba wamuhaye amazi ngo aje kuba yacuruza, kandi ubona yuko ari umwana mutoya. Uyu mwana rwose wagakwiye kumufata neza, ukamufata nk'uwawe, kuko ejo hazaza uyu mwana harakureba. Ubwo rero ugomba kuba wamuremera ukamufata nk'umwana wawe, sibyo? Wa mubyeyi we, reka nizere yuko uyu mwana utazongera kumutoteza nk'uko wamutotezaga, utazongera kumufata nabi nk'uko wamufataga nabi. Ati kuko na mama we ntabwo aba yishimiye ibyo uri kumukorera, kuko uyu mwana mugenzi wanjye yabikubwiye, mama we aba ari kubireba, ndetse umujinya ukaza kumwica. Burakwereka uyu mugore nuko nguko yarongeye afata uyu mwana, babandi nabo bahita bagenda. Mama we nawe nuko nguko yagiye, gusa amukoreye ubuvugizi. Uyu mugore afata uyu mwana atangira kumwiyegereza ndetse no kumwiyegamizaho, ariko ari no kumubwira ati, mwana wa mama, mwana wa mukuru wanjye, umbabarire cyane, ntabwo nzongera kugukorera nk'ibintu nagukoreraga, sibyo? Ati nizere yuko ugiye kumbabarira, kandi ubu n'ubuzima busha tugiye kuba twatangirana muri uyu mwaka wose nzagufata neza. Mbese mu by'ukuri uyu mwaka dutangiye ngomba kuzagufata neza, nkagufata nk'umwana wanjye, ntabwo nzongera kuba nagutoteza. Ibyo ngibyo byarabaye. Uyu nguyu bariyunze. Uyu mugore nawe yaje ahangaha aza kuba yashimira uyu mwana wamufashe kuba yatabara umwana we. Aramubwira ati, wa mwana we mutoya, wakoze cyane, kandi ibintu wakoze Imana yo mu ijuru yabyishimiye. Ati kandi Imana igiye kuba yakongerera impano. Ati gusa wa mwana we ntabwo usanzwe, abantu benshi ntabwo bagerageza kuba bambona, atari ko wowe wambonye. Ubwo rero Imana iguha umugisha kandi mwinshi cyane utagabanyije. N'agasobanuye kacu ni uku nguku tugasoje. Ndabashimiye cyane mwe twabanye, kandi mbifuriza no kugira umwaka musha muhire. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.